Match. Rwose dutangirire pe. Ibintu bitoroshye n'aka na gato, abafana twizera ko byose ari sawa cyane. Hagati mu kibuga James Mara comeka pasi kwa kapiteni Jordan Anderson, pasi kwa kumuvandimwe ni Andro Basson, bien joué, comeka baro kwa Firmino, zamara baro kwa Mo Salah, bana baro kwa Trent, comeka pasi mbere izo Musa Jamane. Sadio Mane, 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 Mane nyiripinda agafaranga, imyaka 28 y'amavuko, tariki 10 z'ukwezi kwa kane muri 92 nibwo yabonye izuba, metero 1 na santimetero 75, ibiro 69. Uyu muvandimwe wavukiye Sergio mu gihugu cya Senegal ahagurutse abafana bose b'ikipe ya Liverpool. Sadio Mane gafaranga nyiripinda 1, Liverpool 1, Manchester United 0. Wow. Okay, ndizera ko mumeze neza bakunzi ba Never Give Up Chat TV. Gendi umurashi Mr. Obed cyangwa se umurashi Hafashman Obed. Ya, murabizi rero mpera iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru. Ndabasuhuza cyane kandi ndabakunda. Murabizi ko A1 ntabwo nabibagirwa, mba ngomba kubanza kubatera yambu cyangwa se peace. Abari hanze y'igihugu, Uganda, Kenya, Tanzania ndetse n'u Burundi, ndabakunda cyane, turabakunda. Wambutse inyanja, abari muri Amerika, muri Leta Zunze Ubumwe z'Uburayi, turabizi ko mudukunda kandi mudukurikira, turabizi ko A1 mukunda ibiganiro byacu. Uyu munsi rero twagiye gusura icyamamare muri siporo, twagiye gusura A1, ni umunyamakuru wamenyekanye cyane cyangwa se n'ubu ngubu ucyumvikana cyane, yogeza match neza cyane, yogeza match. Tumufite mu banyamakuru bake hano mu Rwanda bogeza match neza cyane 100%, cyangwa se mu banyamakuru beza bogeza match hano mu Rwanda 100%. Niwe twagiye gusura rero, yitwa Aimable Mbappe. Aimable Mbappe niwe twagiye gusura, tugiye kumureba tumenye ese bimeze bite, ese muri iyi minsi, ese yinjiye mu itangazamakuru gute. Ibyo byose murabimenya mu kiganiro tugiye kugirana. Iyi ni Never Give Up Chat TV. Yeah, Aimable. Yes. Salam. Salam, salam. Ndagusuhuje cyane. Nanjye ndakwikirije. Ubu ko ndeba hano ndi intumwa y'abafana bawe, y'abafana b'ama ekipe, y'abakunzi bawe, y'abakunzi b'ama ekipe, kubera ko uri mu banyamakuru bamwe bazwi cyangwa se bamenyekanye bogeza match neza cyane kuruta abandi. Uri intumwa? Ndi intumwa da. Ariko nizere ko utari gatumwa. Oya, ndi intumwa ariko sindi gatumwa. Ushobora kuba uri intumwa na zimwe z'Uwiteka. Ariko z'ubundi intumwa na gatumwa bitandukaniye. Harimo kugoragoza. Harimo n'uturemajambo burya. Intumwa, gatumwa, rutumwa, bitumwa, ubwo buri gatumwa nyine ntakundi. Oya, ya ndi intumwa ntabwo ndi gatumwa. Ariko nizera ko muza ntumwa z'Uwiteka utari Yuda. Oya, ndi Yuda kuko urankunda. Ndi Yuda. Ndi Yuda kuko Yuda yaransomye kwitama. Ariko gusoma se bishaka kungamba. Baza kugusoma tuvuye kuri kamera. Ushobora no kuzasoma bya bindi. Nasoma n'ibitabo. Ntabwo icupa. Umugabo muri ntabwo byemeye. Umugabo asoma icupa. Okay, sawa. Ko mbizi se kunkunda, niyo mpamvu nanjye ndi intumwa yitwa Yuda. Urwo rukundo ngukunda buriya rero ntabwo rwemewe n'amategeko. Kubera iki? Urukundo rwemewe n'amategeko ni rwa rundi. Ubu ntabwo urukundo nkunda ari urwo gukunda umukunzi. Erega muri urukundo hari urukundo Yesu yitangiye abantu. Aravuga ati reka mbapfire ku musaraba kugira ngo mubabarirwe ibyaha byanyu. Urwo ni urwa mbere. Urwa kabiri rero, hari urukundo umwana cyangwa umubyeyi akunda umwana we, n'umwana akarukunda umubyeyi we. Hakaba n'urundi rukundo umukobwa akunda umuhungu cyangwa se umuhungu agakunda umukobwa. Cyangwa se urukundo rwa kivandimwe. Kandi ubana n'umuvandimwe kugira ngo atabaho nabi, ukamwita. Konzi ko abavandimwe ari abantu baba baronse ibere rimwe se? Oya, buriya none se ntuzi ko ukora n'umuntu ukamwita umuvandimwe wawe? Urumva hari ibintu dukura muri kamere yabyo, tukabiha indi nyito bitewe n'igihe tugezemo. Muri iyi si umuvandimwe si uwo mwavukanye, ni wa wundi uri close yawe, mufitanye umubano runaka. Umubano Nibyo wihariye, muri rusange. wihariye. None muri izo nkunda umuntu uruhe se? Ndumva nta na rumwe. Ariko none ibi si ibibazo koko? Impamvu nta rukundo Icya mbere, na rumwe. gukunda si itegeko, ni ubushake bw'umutima, ariko karimo gakeya. None se umutima se ntabwo uba wagutegetse? Harimo agakundo gakeya. Harimo agakundo gakeya. Nka rimwe n'ibice nka 22 Ku ijana. ku ijana. Urwo rukundo ruba ruhagije. Yawe, urwo ni hafi ya ntarwo. Reka tugerageze, turagerageza. Reka twikomereze. Impamvu rero twaje gusura, ariko hagati aho, my friend, wambaye neza. Burya se? Wambaye neza. Okay, sawa sawa. Icyo bita gutwika. Uba watwitse kabisa. Ariko buriya reka nkwereke, n'umukene nabonye wambara nabi. Si nk'ibyo byose se rata, ngaho ikofi. Ese gukira se ni amafaranga? Reka, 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 reka. Gukira ni ugusa neza. Nta benshi se bakize babuze amahoro, badatuje? Rata, amahoro niyo ya mbere. Burya icya mbere, impamvu nkubwira ngo nta mukire wambara nabi, si uko mfite amafaranga, ko njyewe uko mbayeho nariyakiriye. Niba mbayeho nabi sesa, niba mbayeho neza ni ibyo ngibyo. Icya mbere ni uko numva mu mutima wanjye ntuje. Ubundi uba wanateguye. Uba umeze neza Uba rwose. wateguye. Uba wateguye. Reka twikomereza ko kari agaciro. Kuba wambaye neza byo simbigarukaho, wambaye neza. Uyu Uwiteka arabizi, nta kibazo Imana. Nanjye ndabizi kuko nabibonye, ntabwo ari Uwiteka gusa. Aimable, rero twaje kukureba. Wagiye ugaragara, wagiye wumvikana wogeza match kandi nziza nyinshi, kandi ukogeza neza. Ndongera mbigarukeho, uri umwe mu banyamakuru beza cyangwa se bogeza neza muri iki gihugu cy'u Rwanda. Kuba warabyumvise ukanabibona ni byiza, ufite n'amaso mazima. Rwose nzi kwitegereza. Cyane. Kandi n'umugeni rwose uramukwiye. Icyatumye nzana umugeni, ufite mushiki wawe se? Cyane. Uraza kumpa nimero ye. Akoresha inyamerika. Hari ikibazo se? Ya yindi itangizwa na plus plus plus, oya. Plus plus plus, double plus. Ni mu Bwongereza. Double plus. Ari mu Bwongereza, kandi amafaranga ufite ntiyahamagara mu Bwongereza. Ariko amafaranga ndayafite da. Okay, sawa, ndayiguha. Uruza kuyimpa. Ndakuremera. Rwose, undemere rata. Yego, ni ukuvuga ngo rero turagira ngo tumenye, ese usibye kuba unogeza neza cyangwa se unakunda ibintu bya siporo, Aimable Mbappe? Ndakumva. Nari ndi kukubaza, ese usibye kuba uri umunyamakuru wogeza imipira, kuba ukunda itangazamakuru, kuba ukunda siporo muri rusange, byaba biri mu nzozi zawe cyangwa ni ibintu byakujemo ukuze? Ya, ni ibintu, ni impano kwanza, ni impano, kandi burya impano ifite urayibagarira. Gerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo witeze imbere. Ni inzozi zabaye impamo. Urumva, kuko ni ibintu byanjemo kuva kera. Ndibuka nko mu 2000, 2000 kugeza 2004 gutyo, hari génération nyine z'abanyamakuru bo muri iyo minsi bo kuri Radiyo y'Igihugu. Ndabyibuka neza, ba Marcel Rutagarama, abagabo nka ba Yves Bucyana. So muri génération nyine y'abo banyamakuru, ukakigira imbere gatoya, ba Jean Lambert Gatare, ni abantu bogezaga match. Kubera impano yari indimo, njye bakamara kogeza match. Ndibuka neza match y'u Rwanda n'Ubugande yabereye mu Bugande, Gatete atsinda igitego, bakaza kumukomeretsa umutwe. Imwe perezida yigeze kubohereza indege ikajya kubacyura. Asante sana. Iyo Iyo match. Match yabaye mu rugo mu cyaro, nubwo nanjye nigize umunyamujyi. Wambutse Nyabarongo? Simbizi. Urumva, noneho ndibuka iyo match yabaye mu rugo, dufite ikigage cyahiye kiri kubira hariya. Bashyizemo agakoni. Nashyizemo akantu k'akagage hariya. Noneho match ikimara kurangira, njya muri avoka, ari avoka iri imbere yo mu rugo. Njya nko muri metero 10. Aho bita mu bushorishori. Ubushorishori bwa avoka. Ntangira kogeza match nsubiramo uko byagenze. After party. After party. Nyuma ya match. Nigana bamaze kogeza match. Abari bamaze kogeza match. Gatete, Saida Benti, Katauti, Karekezi, nanjye ubwo nyine ndabigana nogeza. Ndasakuza cyane. Noneho ibyo mbikora kenshi gashoboka. None umukecuru arambwira ati ko urusakuza wabira wayiki. Njye kogeza umupira usakuriza abantu bite byawe. Wagiye utuzi ukaba umwana utuje umeze neza. Kubera ko byari impano bindimo numva ngomba kugenda bisasira buhoro buhoro. Ndabikomeza 2 3 4 5 mbikomeza inshuro nyinshi njya muri Afrika nkogerezaho match. Rimwe barambwira bati ibyo bintu rero ushaka byo gusakuriza abantu gusakuza. Ati yabayeho umwana agahora asakuza agasakuza kabira cyane. Baza kumureba bati umwana hari icyo abaye, bagasanga nta kintu abaye ari mu gusakuza wenyine. Abikora kenshi gashoboka. Noneho umunsi umwe igisimba kiramufata. Kimufasha bongera arasakuza kwa kundi yasakuzaga bisanzwe. Baravuga bati ubwo ni bya bindi byo n'ubundi ari gusakuza mu mureke. Birangira igisimba kigize gute kimuriye. Barambwira bati nawe hari umunsi uzasakuza buke tukureke kandi ufite ikibazo birangire nk'imiri gufatiramo hejuru. Nk'imiri gucakiye igisimba kikuriye bati ni bya bindi. Ariko kubera ko numvaga ari impano yanjye bindimo. Narabikomeje juste kugeza n'isaha nyine bibyarira umusaruro. Muri make ibyo nakoze kera ibyo bitumye mba ndi hano kano kanya. Ariko se wenda uko bisa kose hari nk'umuntu ukuraho wenda nk'iyo mpano se mu muryango. Mu muryango? Oya ntawe. Ntawe. Uvuga ngo ni we munyamakuru mu muryango w'iwanyu gusa. Hari petit frère mfite nawe abirimo. Ariko ubwo mu muryango ubwo ni nkanjye wabikoze bwa. Ni wowe wa mbere wabikoze. Yego. Ese Mbappe ni ukuvuga ngo yo yogeza match. Ni nk'ikihe kintu navuga yogeza match, ni ikihe kintu kigushimisha cyane? Ikintu cya mbere nuko nkora ibintu bitamvuna. Icyo kintu kigushimisha cyane kubera ko bindimo. Iyo ukora ikintu ugishakisha birakuvuna. Ariko iyo ikora ibintu bikurimo ukanabikora bikunze ari impano yawe birakorohera. Kuko njyewe rwose nakubeshye. Niyo amagurutse saa 8 z'ijoro ngo njya kogeza match najya. Tayari nubwo tugenda. Kuko nta kintu kiri mu mvune. Abafana ikintu cya mbere ijwi mfite. Sindishakisha. Abafana n'abakunzi bawe bakeneye kuza kukureba nibura hano uratwogereza nibura igitego kimwe cy'ikipe runaka. Aya uratwogereza igitego kimwe isegonda rimwe. Mpakada ariko se mapre. Dukomeze. Okay ntacyo uraza kubidukorera isegonda rimwe igitego kigiyemo wenda cy'ikipe ya Real Madrid cyangwa se cyagezemo ubu cyagezemo. Igitego cyagezemo cyera. Oya haruguru nyarumugamira ati ze ntabwo Cristiano Ronaldo yavutse ku itariki iyi n'iyi metero 1 na santimetero 60 imyaka. Biriya bintu ubikura hehe? Biriya bintu urumva njyewe nyuma yo kurangiza kwiga itangazamakuru muri kaminuza 2018, ariko natangiye itangazamakuru 2016. 2016 ubwo natangiye itangazamakuru nogeza n'imipira. Urumva ngiye kumara imyaka 5 nogeza imipira. Urumva imyaka 5 buri weekend wogeza match cyangwa se hagati mu cyumweru wogeza match, rimwe na rimwe usanga umukinnyi aho yavukiye urahazi, uzi uburebure bwe, uzi ibirapima, uzi aho yavukiye byose. Byinshi biba biri hano mu mutwe. Ba Messi, ba Sadio Mane, ba Cristiano, ba Sergio Ramos, ba Hazard, abo ni abakinnyi bazwi. Aho bikugora niyo ugiye kugeza ku gikombe cy'isi. Hakazamo za Iceland, za Bosnia Herzegovina. Aho ngaho. Ariko abakinnyi bazwi byinshi babiri hano, icyo utibuka neza urasacinga gato amasegonda make. Ariko ubundi Muhammad ibyinshi rwose 90% wabifite hano mu mutwe. Ese ni nk'uwe munyamakuru w'icyitegererezo ufatira icyitegererezo mu banyamakuru uzi cyangwa se wabashije kuba wakumva kuva na kera uri muto, ni ukuvuga ngo bagukundishije itangazamakuru cyane? Icya mbere, hari abanyamakuru bazi kuyobora ibiganiro, hari abazi kwanariza ibihari, hari abazi gukomanta ku mupira no kuwogeza, baratandukanye. Ariko njye maze imyaka 5 mu itangazamakuru, hari abari mazemo imyaka 15, 20 n'imyaka irenga, hari benshi umuntu aba yarumvise. Nakubwiye ba Marcel Rutagarama bogezaga match, ba Yves Bucyana, ba Jean Lambert Gatare, ugafata generation twagiye twumva turi za kaminuza, ukajya kuri ba Rutamu, ukajya ku bariho kano kanya, ugafata Rugangura Axel, ugafata Rugimba na Theogene, ugafata abagabo nka ba Fuad, ugafata abagabo nka ba Gicumbi, ugafata abagabo nka ba Nasri. Fuad uretse kogeza igipira ati Sugira Ernest. Urumva muri make rero abo bose bantanze mu itangazamakuru, uburyo tujye twubaha, respect for them kabisa. Urayiko kubera ko ikintu cya mbere umuntu wagutanze mu kintu runaka, wabyanga wabyemera, hari ikintu abakurusha, hari ikintu abagize gute abakurusha, nibo bakubera icyitegererezo. That's why umuntu wese wananze mu itangazamakuru, umuntu wese uyobora ikiganiro neza, agakora ibyo akora neza pe, ndamwubaha. Hari byinshi mbigiraho, bose bafite karita zitandukanye, ariko rwose abantu bose cyane cyane bogeza match, kuko njyewe nkora siporo ariko departement nkoramo cyane niyo kogeza imipira. Nemera ko abantu bogeza imipira hano mu Rwanda, abo bose mvuze bagikora itangazamakuru, hari byinshi bandusha, hari n'ibyo mbigiraho byatuma nanjye ejo n'ejo bundi mva mu munyamakuru mwiza. Kandi ngo kwiga no guhozaho, kwiga no kwigana, kandi no kwiga no guhozaho. Naringize ngo mugani wanjye bawupfobye. Byose nibyo, byose nibyo. Yego ya Aimable rero, ese ugeze nko muri studio bwa mbere, nicyo kintu cyaba cyarakugoye? Ikintu cya mbere tariki ndayibuka, tariki 17 z'ukwezi kwa 11 2016 saa 11:06, kugira ngo mwumve ko byose mubyibuka. Ndi kuri RC Musanze, karere ka Musanze, ni ishami rya RBA. Ndi kumwe n'umunyamakuru witwa Uwimana Emmanuel. Uwimana Emmanuel. Nari ngiye muri stage, nari ndi muri kaminuza mu wa gatatu, twagiye gukora ama stage. Uwimana Emmanuel, respect for him. Yeah, exactly. Niyo munyamakuru wambere twakoranye ikiganiro bwa mbere numva ko abanyarwanda banyumva. Kuko muri kaminuza twagiraga radio, buri muri kaminuza. Mwagiraga radio, numva bavugiraga muri kaminuza gusa nka pratique. Nka pratique. Hako ubwa mbere nari ngiyeho live. So ubona izi ntoki? Ndazireba. So ubona aka gasura keza? Ndakabona. Kajemo icyuya. Burundu neza neza amazi aratitira. Icyo gihe Manuel yarambajije ngo nuwe mukinnyi wemera mwiza mu Rwanda cyangwa se wabonye. Ndabyibuka namubwiye Jimmy Gatete. Nawe yambajije nk'ikibazo mbajije. Itangazamakuru kurikora byakujemo gute? Namubwiye ngo ni impano yanjye. Indi impano. Ariko my friend, umugani wa Kamishi ntabwo ari za feri z'abadurisa twirirwa. Ewa narageze banza icyo cyarabize intoki zuzura icyuya nkumva nyine hano icyuya kiramanuka nuko ujya kuri televiziyo, ariko iyo ari televiziyo ariko umwana yirutse ageze ubwoba my friend. Ariko nyine pole pole byagiye biza, rimwe na rimwe bakansiga mu kiganiro ngiye nyine nkagikora bitewe n'izindi nshingano yabaga yagiyemo, ndamenyera nyine uzamenyera. Yego yego. Mbappe, akazina Mbappe, ako kazina ni akazina keza cyane. Ese ako kazina kakujemo ari uko winjiye mu itangazamakuru cyangwa n'ubundi kuva na mbere hose ukiri n'umunyeshuri? Oya, nakise muri generation ya Mbappe. Atangiye kuzamuka ari muri Monaco. Kwanza ngiye mbonaga nabonye dusa. Wabonye musa. Nabonye dusa kandi ari umupeto ukizamuka ukiri muto uri muri generation yanjye. Akazina ka Mbappe kaje muri generation ya Mbappe nyirizina. Mubona bwa mbere nabonye dusa kabisa. Mbona Mbappe ni ngiye wa kabiri. Imyaka ni yayindi, uretse ko njye muruta. Buriya uramuruta. Ndamuruta. Noneho performance ye irankurura cyane. Ndavuga nti: "Ariko Aimable ni ibiki? Reka nongereho Mbappe." Biza gutya kandi kamere yanjye. Biranajyanye pe. Binavugitse neza. Hey, Aimable Mbappe wari umuntu w'umusirimu cyane. Kabisa. Kandi gusirimuka mu iteka bitanga. None Urumva? Imana ibitanga. Ikindi, mfite impano yo kwita umuntu izina bikaba birarangiye, sinzi impamvu. Ubu ujye wanyitira ihe? Buriya hari ukuntu nkureba, nzi nk'abajyama twakinanye mu kipe y'umurenge, kuko nakinye mu kipe y'umurenge buri gihe kirekire. yego yego Iyo nkwise izina biba birangiye. Biba birangiye. Ndakureba gutya, nkareba imikinire yawe, nkayihuza n'isura y'umukinnyi nzi, ngahita nkwita izina. Utaza kunyita. Hari abo nagiye nita ba Mangara bitewe n'uko yakinaga ahubuka. Hari abo nise ba Gari Kahiri, we yasaga na Gari Kahiri neza neza. Ariko ubwo ko gihe kera ku ishuri nize gukina banyitaga Mario Balotelli. Balotelli uri bad boy nyine, ubwo caractère zawe ni uri bad boy. Ariko njye nta n'umupira nabaga nzi. Wowe urakoze cyane. Hariho nise Matici, yari umukaseri muremure nka Matici. Hariho nise Akayici. Hari umusore bita Ahmed Akayici ukina muri Tunisia. Ni benshi iyo kuhaye izina. Hariho nise David Luiz, yagendaga nka David Luiz. Ewana kabisa, nawe uri kuyagenda. Iyo mwise izina biba birangiye. Nanjye nise Mbappe nyine, birangira bibaye Mbappe. Nuko. Ese Mbappe, usibye ibyo kogeza match unogeza neza, ibyo byo ntabwo ndimo bigarukeho. Ni ukuri nimbivuga, uri umwe mu banyamakuru beza hano mu gihugu Asante sana. bogeza match 100% kabisa. Ewana, iyo nanjye ngezeho uri kogeza match, urushinge mpita nkwamisha aho ngaho. Usibye kuba wogeza match, waba warigeze no gukina umupira? Narawukinnye. Wakinaga kuri kangahe? Ngikina umupira bwa mbere nari nkiri muto, nkiri muri primaire. Burya impano ni ikintu kitakuvamo uko bigenda kose. Njye natangiye nkina ndi umuzamu, icyo gihe banyitaga Mahmoud Musa. Byabeze bya ba Muhammad Musa na ba Ramazani nyine. Ndabona. Banyitaga Mahmoud Musa, ndakana gato cyane, nkinira akagari. Uri umuzamu? Ndi muto, nkina mu bantu b'isore, ariko nari nteye ubwoba. Wankubitaga baro nkazamuka nkayifatira muri metero 3. Ewana, nkagwa hasi, kabisa. Itunda hasi, ndakana gato. Rimwe na rimwe bakajya bambwira bati: "Kutagutsinda ibitego ni uko tubona uri umwana muto, gutera ishoti wapfa." Namubwira: "Uzagerageze, nuntsinda nta kibazo." Nutsinda nta kibazo. Umujyama akikura ishoti. Ewana, ukayi Burya ngo umudiho uva hehe? Mu itako. Umudiho uva mu itako. Akikura ishoti, nkagenda nka mu ipoto, nkayicakira, nkagwa hasi. Urumva, ubwo ni za primaire. Ariko primaire ntabwo nari nkina mu kipe y'ikigo. Nkiri muri primaire nari nkiri gato cyane pe, gato cyane. Ngeze muri segonderi, nkiri mu wa mbere, mbese njya mu kipe y'ikigo. Nayikiniye imyaka 6. Imyaka 6. Kuko n'ubundi ahantu nize nahize imyaka 6. Gusa natangiye nko gukina mu kipe y'ikigo ngeze mu wa kane, kuko mu wa kane twageze génération nziza iraza dutwara interclasse. Tukigira mu wa kane, interclasse dukubita. Uri umuzamu? We yanakinaga kuri kabiri. Ukina kuri Nakinaga kabiri. nyinshi burya. Buriya so abantu bakina kuri kabiri ko bisaba kubuza amaguru yose? Reka se nkwereke. Buriya nkinisha amaguru yombi. Yombi urayashoboye? Ibyo ni moso, ndakina nta kibazo. Kandi musange bari nambi kurenza ibyo yanjye burya. None wanakinaga kuri kabiri. Ariko kuva na kera nari nzwiho gutera amakufra. Kufra. Kugira ngo ubyemere, muri interclasse twaba twari turi mu wa kane, nabaye top scorer. Top scorer kabisa. Natsinze ibitego bitatu mu mikino ine. Ko ngiye kufura kugira ngo nigutere ntijyemo, byabaga ari umwaka ko nabyibuka no kuri finale ngeze gutera kufura nko muri metero 40. Metero 40. Irinjira. Ariko ikintu Irinjira. kijya kijya muri 90, kufura ijyamo. Ndabyibuka nateraga ku nari mubi cyane kuri kufura. Nakinaga kuri kabiri, nkinira ikigo imyaka 6. Ariko mu kipe y'ikigo hari umugemo wakinaga kuri kabiri mubi cyane, hari kwicaza. Nakinaga kuri gatandatu nk'umukaseri mu kipe y'ikigo. Urumva nakina imyanya myinshi. Ubwo ni ubuzima bwa primaire na secondaire. Kaminuza biragoye kubona umwanya wo gukina football. Biba bigoye. Muri byinshi, ibitabo, makati, biragoye. Ubu utangiye no gukura, ushaka ubuzima, hari igihe tuma ugenda ushyira ku ruhande. Ariko nanakiniye mu kipe y'umurenge. Urumva nakinaga kuri 11. Urumva ko maze kubyina imyanya ingahe nakinnye? Imyanya igera muri ine: izamu, 2, 6, ubu ngeze kuri 11. Ahubwo wari n'umuhanga. Ndi umu 11 kabisa, umuntu agushyize mu kibuga Ni wawe. umuwinga ukomeye cyane, utagira ngo ni ibingibi bya nyuma mutera agapira hariya mu mbuga z'iwanyu. Hari undi muwinga ukomeye cyane, winga nyine ukaze, ko nigeze ndibuka match nigeze gukina, tugeze ku munota wa 90 ari ubusa ku busa. Urumvira umuwinga cyangwa se umwataka uzi ko ugomba gutsinda igitego. Ewana, byanze bikunze. Ndicara mbitekerezaho, ndahagarara mbitekerezaho nk'amasegonda nk'10, mbwira kapiteni wacu w'umurenge, amubwira nti: "Bro, mpereza ballon nkwereke." Kabisa, wowe mama. Ubwo ikintu bita confidence kirarema, inshuti yanjye. Icyizere. Abaga ngiye gutsinda igitego. Ampa ballon, nyura ibumoso kuri 11 nyine. Nacenze abakinnyi batanu n'umuzamu wa gatandatu. Abakinnyi batanu n'umuzamu wa Ewa, gatandatu, nawe ntsinda uramucenga. igitego. Niho namenye ko icyizere kirema. Tujya gukina ahandi hantu, ndabyibuka, noneho njya mu mutima wa défense, kuri gatanu, umutima wa défense. Ndagenda kwa gutera amakufra, nsinda ibitego bibiri bya kufra. Kufra ni mubi cyane. Ibitego bibiri bya kufra, maze kubitsinda nsubira mu mutima wa défense. Nsubira mu mutima wa défense, badutsinda igitego cya mbere, batwishyuramo kimwe. Ikindi ndacyitsinda. Ndacyitsinda rwose nk'abandi basirimu bose. Kubera za confidence, kumva ko nshoboye, mbwira umujyama nisigara hano mu mutima wa défense, njye gushaka njye igitego. Gushaka icyo nitsinda. Byarangiye nkibonye. Muri make natsinze bitatu, nitsinda icya kane. None Kubera za se confidence. Kubera za confidence nyine. Ariko byari ibintu biri aho ngaho, ariko nemera ko hari ukwemera, ariko narawuteye ku rwego rwanjye. Narawuteye. Ya Mbappe. Yes. Ni ukuvuga ngo ese niba wibuka match ya mbere wabanje kogeza ukinjira mu itangazamakuru, yari yahuje izihe ekipe? Yari match ya Liverpool na Bournemouth. Iyo match yabaye saa 8:30. Ndabyibuka neza, igitego cy'uwo mukino cya mbere sinibuka uko yarangiye. Ntabwo wibuka ibitego Ariko byarangiye hari iki? Igitego cya mbere cyatsinzwe n'Umutaliyani w'umwirabura witwa Stefan Okaka, wakinaga muri Bournemouth. Iyo match nayikoranye na Muramira Regis. Muramira Regis. Regis Muramira, respect. Ewa. Niyo muntu twakoranye match bwa mbere. Niyo muntu mwakoranye match bwa mbere. Twogeza match. Wogeza match. Ariko se nk'iyo urimo wogeza match ikarangira nta gitego kigiyemo, buriya bigenda bite? Uba wumva Wogeza ubabaye. match. Uba wumva ubabaye. Kuko Wumva nanjye rwose. ubwanjye iyo ndi kumva match hagashyiramo igitego, usibye ko rwose uraza kudufasha utwogeze nibura igitego kuri ekipe runaka, kugira ngo hari n'abantu reka bakumbuye kumva ijwi ryawe urimo kogeza igitego, banakumva kuri radiyo, ariko noneho bashaka kuza no kuba bakureba uri kogeza igitego. Ese iyo match irangiye rwose nta gitego, ndakeka ntabwo biba refresh neza. Wumva waruhiye ubusa, kuko n'umufana kureba match ikarangira ari ubusa ku busa, vuga ati umwanya nateye njya kureba match, Ubu rwose waruhiye ubusa. Ariko nkatwe kubera ko ari akazi, ugomba kubikora, ariko nabwo uba wumva utari perfect. Burya utogeje igitego ngo uvuge uti tariki 28 ukwezi kwa gatandatu muri 94 nibwo yabonye izuba, aba wumva waruhiye Ntabwo ubusa. Niyo mutuvuga hari igihe, ewa, iyo hagiyemo igitego, ubundi igihe ushobora no kuba ntakumva igitego, ariko noneho twa tuntu muvuga, ewa, nkadutega amatwi. Uyu muvandimwe witwa Sadio Mane. Gafaranga, ujya kubona nkaho ni gapinda. Ah, muvandimwe rero Sadio Ni Sadio Gapinda. Mane ntawe bihuriye n'amafaranga, ariko money mpita mfata ko ari money, amwita agafaranga cyangwa se nyiripinda. Nyiripinda, ariko ashaka ni gapinda, nyiripinda. Biriya bintu biransetsa cyane. Ako kantu uraza kudukorera wenda, Liverpool iri gutsinda igitego runaka, iri gutsinda ikipe runaka. Uri bukadukorere. Umaze kutubwira ko match ya mbere wogeje ukigera mu itangazamakuru ari match ya Liverpool. Turagira ngo nibura udukorere akantu gato, nk'uko wari umaze kubitwemerera, akantu gatoya nibura nka Liverpool yinjije igitego. Liverpool itsinze igitego? Itsinze igitego. Cya nyiripinda. Ewana, uba ushaka Cy'agafaranga. Biba byiza wagana nyiri Igitego cya Ariko kuba gafaranga. nyiripinda bikansetsa bya hatari. Uriya muvandimwe ni nyiripinda Sadio Ewana, Mane. turagira ngo twongere nibura abakunzi bawe bagukunda, bizi ukurikiranwa n'abantu benshi bagukunda cyane cyane iyo urimo wogeza igitego. Turagira ngo rero, kuko bajya bakumva, noneho ukibogereze bakureba hano kuri kamera za Never Give Up Chat TV. Ko nta écouteurs nambaye se? Ntacyo. Ko najya nogeza match nta écouteurs nambaye? Uragerageza, ni ugukorera abakunzi, ugakorera abakunzi bawe, ntacyo. Nibura nka ekipe iri kwinjiza. Ahubwo turasipoza ko match igezemo hagati. Turasipoza ko igezemo hagati, ntabwo tugiye gutangira. Nta ma ekipe ari gukina, ntituyazi, icyo tuzi ni ko Liverpool iri mu kibuga. Ewa, iri mu kibuga, igiye no gutsinda ntabwo igitego. Tubyitayeho. Ikibazo muri iyi minsi ntigitsinda gusa, tuyitsindisha igitego ku ngufu. Idatsinda, ejo bundi ntiyatsinze ibitego bibiri se? Match iheruka yari yatsinze akahe gakipe ra? Yari yatsinze akahe gakipe ra? Ni Leipzig. Iriya match nayikurikiye byataye. Ni kuwa kane. Ni kuwa kane. Ubwo rero urumva muri Ni iyi kuwa minsi gatatu. Ni kuwa Ni mu gatatu. minsi ya Champions League. Urumva nawe ko iheruka gutsinda vuba. Ngo tugiye muri match. Rwose dutangirire pe. Ibintu bitoroshye n'akana gato, amafaranga twizera ko byose ari sawa cyane. Hagati mu kibuga James Milner acomeka pasi kwa kapiteni Jordan Anderson, pasi kwa kumuvandimwe ni Andrew Basson, bien joué, comeka baro kwa Firmino, zamura baro kwa Mo Salah, bana baro kwa Trent, comeka pasi muri zo Musa Jamane, goal! Sadio Mane, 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 nyiripinda agafaranga, imyaka 28 y'amavuko, tariki 10 z'ukwezi kwa kane muri 92 nibwo yabonye izuba, metero 1 na santimetero 75, ibiro 69. Uyu muvandimwe wavukiye Segiyo mu gihugu cya Senegal ahagurutse abafana bose b'ikipe ya Liverpool. Sadio Mane gafaranga nyiripinda 1, Liverpool 1, Manchester United 0. Wow, Mbappe. Yes. Ewana, talent ni talent kabisa. Pole pole. Ewana, ni ukuvuga ngo ibintu ukora ntabwo ari ukubyiga, ntabwo ari uguhimba, ni ukuvuga ngo ewana ni byiza cyane, ariko We, nakubwiye ngo njye niyo wamfata saa 9 z'ijoro kabisa ujya muri ukambyutsa ukavuga uti FA yo mu Bwongereza yimuye match yari kuba saa 8:30, ibaye saa 9, ibaye saa 9 z'ijoro, tayari ni uguhita ujya muri akareka njye nahaguruka nkomeza match. Stress. Aimable, tugana no ku musozo rero, ndagira ngo mbanze menye mbere yo kugera ku bindi, ese nko mu myaka 10 ishize ni nk'uyu munyamakuru w'icyitegererezo wajya gufata, cyangwa se wayoboraga ikiganiro neza ukabikunda? Kuyobora ikiganiro neza, urumva ntabwo navukiye i Kigali, kandi abenshi twavukiye mu ntara, usanga radiyo twumva benshi ni Radiyo Rwanda, yego yego bitewe n'aho umuntu atuye, ko kugera mu gihugu hose. Ku bwanjye ndabyirutse cyangwa se najye no mu itangazamakuru numva Patrick Habarugira, Pati. cyangwa se Pati Habarugira. Pati Habarugira. Hari ukuntu ayobora ikiganiro ukumva niba ufite uburyo butarimo umunyu, ukumva bigiyemo umunyu bikaryoha, ukumva biraryoshye. Ndamukunda cyane nanjye. Hari ukuntu ayobora ikiganiro de façon professionnelle kabisa. Niwe muntu navuga ngo nazamutse numva ayobora ikiganiro neza. Respect for him. Kabisa. Pati Habarugira. Pati Habarugira. Ayobora ikiganiro neza cyane. Nanjye ndamukunda cyane. Pati, ewa, ndakwemera musaza. Hanyuma rero wenda tugana ku musozo, tujye kujya mu tubazo tw'amatsiko. Nta kibazo, ni tayari. Abantu benshi bakeneye kumenya ya Aimable. Yes. Mbappe, ntabwo ndi bubyibagirwe. Uryongeye utaryongera ufite ikibazo. Ni nk'uko nanjye buriya uvuze Obedi utabanje umurashi, Ni ikibazo. biba bipfuye byose. Ni ukuvuga ngo turagira ngo tugane no ku musozo, tugeze mu tubazo tw'amatsiko nk'uko wari ubitwemereye. Tugiye kukubaza utubazo tw'amatsiko. Abakunzi bawe hari byinshi bashaka kumenya kuri wowe. Ese Aimable Mbappe ni muntu ki? Ese Aimable Mbappe akunda iki? Ese Aimable Mbappe akunda kwambara iki? Abakunzi bawe bakeneye kubimenya. Tugiye guhera ku kibazo cya mbere, bagira ngo ewa abakunzi bawe mbese ntihagire akabacika. Ubwo naje ndi intumwa yabo, nta kintu ngomba kubasigirayo, byose ngomba Tumika kugira ngo akazi. mbibashyire. Ewa, tumika kazini, mu Giswahili niko bavuga. Yarumva ariko wogeza mu Kinyarwanda, n'igihe numva ushyizemo n'izindi ndimi, ubundi ntabwo wenda ewa. Mbwira. Oya, indimi zose zo mu Rwanda nako zikoreshwa mu Rwanda, ntabwo ari izo mu Rwanda, izikoreshwa mu Rwanda zose ndazizi. Zose? Njye numva no mu Giswahili rimwe na rimwe ngo kati ibintu byinshi. Igiswahili, kubera ko nakuze numva match kuri BBC, bagezaga shampiyona y'Abongereza mu Giswahili. Bijyanye n'uko n'Igiswahili nakize, Igiswahili narakize, ndakizi. yego yego Igifaransa nakizemo gake, ariko muri famille abantu bize kera, bize Igifaransa, barakivuga, nanjye nkacyumviraho, nacyo ndakivuga. n'Icyongereza, indimi zose uko ari enye ndagerageza. Ntabwo nzizi cyane ariko ndagerageza. Twagiye mu tubazo tundi tw'amatsiko. Aimable Mbappe akunda kurya iki? Njyewe nkunda kurya imbuto. Imbuto kabisa. Imbuto bituma n'ijwi Mu rimera mbuto zibaho, neza. ni uruhe rubuto ukunda cyane? Zose ndazikunda, ntabwo mvuga ngo nkunda izihe. Cyangwa ni rwa rubuto? Ariko imbuto zose, oya, imbuto zose: inanasi, amaronji, amatunda asanzwe, imineke. Hari abantu batazi ko imineke ari imbuto. Njyewe nanjye mbimenye vuba, nanjye nkahora nzi ko ari imbuto. Muri make, muri rusange nkunda kurya Nkunda imbuto. kurya imbuto. Imbuto zose ndazirya, nta kibazo. Aimable iyo yambaye neza aba yambaye ate? Biterwa n'aho ngiye. Aimable asengera muri iri torero? Ndi Umukatoliki, ariko kubera ko nemera ko Imana iba hose kandi urusengero rwa mbere ni mu mutima, nsengera aho mbonye, aho ngeze hose. Usengera aho ubonye? Ariko ubundi kubatizwa? Ndi Umukatolike naho Ukarisitiya, ndabatizwa, ndakomeza, nsigaje gusezerana. Ariko aho ngeze hose ndasenga, cyangwa ni ku mutima. Warishingiye se? Oya, nta mugore mfite, nta mukunzi mfite, ibyo bizaza nyuma. Ah, ubwo urashaka kugikora, Pascal ugiye kukikubaza, reka tugikomezeho. Igiki? Ese icyo kibazo nanjye usubije ntarakubaza? Ngo nta mugore mfite, nta mukunzi, ahubwo tubwire, waba ufite umukunzi kugira ngo unamusuhuze, unamuvugishe none aha ngaha? Njye mfite umukiza, nanjye kuririmbira indirimbo kugira ngo uhite wumva ko ngusubije. Iby'umukunzi, ngiye kugusubiza mbinyujije mu ndirimbo. Urumva, hari indirimbo ivuga ngo: "Njye mfite umukiza ujya umvugira kuma, inshuti idahana si nk'izo mu isi, iteka arandinda akankingira mu ibyaha, icyamubaka umukiza wawe." Muri make, message iri muri iyo. Ni ukuvuga niwe mukunzi ufite ni Yes. umukiza. Kugira umukunzi ni ibisanzwe, urumva, ariko burya umuntu wenyine ugukunda birenze uko ubitekereza, birenze ibyumviro byawe, ni Imana yo mu ijuru. Aimable Mbappe afana iyihe ekipe hano mu Rwanda? Mu Rwanda mfana ikipe y'igihugu Amavubi. Niwe mukinnyi ukunda mu Kurya yaba Rwanda? yatsinzwe no kurya bikananira, yaba yatsinze nkajya mu muhanda. Gusa ejo bundi batsinda muri Kameruni, nagumye mu nzu, sinkubise. Ntabwo wigeze wiruka mu muhanda wowe? Buriya niba uri umunyamakuru, uri kwitegereza ku bandi, Yawe ugomba kuba icyitegererezo. Ugomba kubahiriza Ariko nawe wumvaga ibyishimo aho wari amabwiriza uri n'amategeko byari yashyizweho na leta. Cyane. Uvuga ngo mu Rwanda niyo ekipe ufana, Amavubi? Ni Amavubi pe, 100%. Umukinnyi nkunda, nk'uko bimbajije, nkunda Mutsinzi Ange. Mutsinzi Ange umudefanseri. Buriya njyewe, nk'uko navuze ngo hari abanyamakuru bantanze muri uyu mwuga nemera kandi nubaha, hari abayobora ibiganiro bya siporo, n'abogeza imipira, n'abanariza ibya siporo, ahubwira ngo ndabubaha kubera ko ibyo bakora barabizi. yego yego Nanjye rwose nemera nshidikanya ko abari mu Rwanda, yes, kuba ukina mu Rwanda uri mwiza, ariko umudefanseri witwa Mutsinzi Ange Jimmy, respect for him. Umudefanseri mwiza, mwiza, mwiza cyane. Mutsinzi. Ndamwemera cyane, nta banga ririmo. Ah, Mbappe, ufana ekipe hanze y'igihugu? Hanze, ariko mfana Barcelone, bose barabizi. Barcelona. Mfana kera, ntabwo nigeze ntinya kubibabwira. Buriya ntabwo wowe ufana Mfana bitewe Barcelona. n'umukinnyi, buriya ntushobora kuba ufana Messi. Messi ndamufana, musa hari ubwo mbihishe. Ushobora kuba aricyo cyatumye ufana Barcelona. Urumva nyine, ahari umuriro haboneka umwotsi. Ah, okay. Ya, ndabyumva cyane. Aimable Mbappe, muri make twagushimira. So sawa, mwakoze cyane. Gusa nyine wenda bifuza kudukurikirana, nuko bagomba kujya kuri Never Give Up Chat TV, bakagenda babakurikirana. Banakora subscribe. Bagakora subscribe, bakakanda ku nzogera, ewana ibintu bikagenda neza, bagasharinga. Ariko ushobora no kumurikirana kuri page yanjye ya Instagram, ntacyo bitwaye kuko nta mafaranga bisaba. Sinzi icyo bitunaniza burya. Gusa nyine byose ni ukuntu bisaba kwemeza umutima, ni ubushake. Kubaho ni ukubana. Wajya muri search yawe ya Instagram. Andikamo Aimable Mbappe 11, ukabyandika byose bifatanye, ni amagambo cyangwa se n'izo nyuguti n'ingombajwi n'iyo mibare. Aimable Mbappe 11, ukabyandika bifatanye, ukamfollowinga, ntacyo bitwaye. Nanjye iyo umaze kumfollowinga, nanjye ndagufollowinga direct. Nanjye ndibuze kujyaho. Ubyungukiyemo burya. Nanjye ndibuze. Wabyungukiyemo nawe. Ubyungukiyemo. Ukabyungukiramo. Ndibuze kugufollowinga. Rero ni magirirane. Kabisa. Ndibuze kugufollowinga nanjye. Ubwo abakunzi ba Never Give Up Chat TV, mufollowing uyu musitari wacu cyangwa se iki cyamamare cyacu ni Aimable Mbappe 11 bifatanye, ewana, ubundi ibintu Hagashya bigende burundu. neza. Hagashya. Hagomba gushya, hagomba gushya. Hagashya. Aimable Mbappe, Yes. wakoze cyane. Wakoze cyane nawe. Twari twaje Na iwawe kameramani kugusura. yakoze. Umuntu Urumva. nibumva amajwi ameze neza, amashusho, yitwa DJ Samuel. DJ Samuel. DJ Samuel. Yakoze cyane. Yakoze cyane. Buriya Imana imwongerere umugisha. Ndabakunda cyane rero, turabakunda. Uyu munsi twari dufite umutumirwa witwa Aimable Mbappe, ni umunyamakuru uzwiho mu kogeza umupira, yogeza neza. Reka tuzasubire ubutaha. Wowe utari wakora subscribe, yikore nonaha, ariko unasharinge inshuti zawe kugira ngo nimuze gucikwa. Gendi Umurashi Mr Obed, aho ni mu mpine, Umurashi Yafashimani Obed.